Musimwa. Urabona nizeye kabona nawaga ngo washonjera. Utazi nzara mfite nenda gupfa. Ewe. Ubu no kwa kabiri ndukwa siboro bamfata ndukwa siboro bamfata. Ubona nakubiswe pe. Twateganya tuje guhiga tukarene niba turajyamwa. Sinzara mfite. Yesi ubu kubo ngabari yo keka nkani nimugoroba. Keka nkani nimugoroba. Ariko hari ahantu kandi ari njo hasi. Uravuga nkawe nanje reka mvuga hanje. Handange. Aragera uduteke nabonye turi kundeba neza. Twagenda tukatwiba tukashikupfotsa. Toradata. Amateke. Unjo cyane kukubwira. Hariya kwa ruriya rugo ukasarira kwa ntuza kwa dawura hasi. Nahanyuze mu gitondo hajitse agahenda. Kandi bagacura gasaka kunebye. Bako nta twakanyuraho. Kiba wavuze iki? None se buriya iyo hene turayibasanga. Nzanye ahari boro shiraho nawe ku mipango nyine. Mipango? Ahubwo twareba kijana hanze. Urukumva? Tukagenda tukagashumika nyine nawe urabyumva. None se hene turayimarara? Nase nuko yije cyane nuko yigurisha. Turayigurisha. Badase nk'abantu bajana 10. Iki? Bose sinje wakurangiye. Ya ndashaka naje nakurangira hari amateke. Amateke se ko n'amafaranga gabagabo. Ariko bagufatanya amateke bava n'icyo gisambu cyo kimwe. Zikira cy'amateke nangaye. Tubi. Ngakole ko bonara mwakubiswe na. Kuzana amatungo ukazana n'ibyo byo. Uyisi wavuye. Wakubiswe. Kurukwanya himakasi. Yawa sha imbabare turi nyinshi pe. Ngeraga nije nakanyinya gusa. Nacyo waba inzara y'amukubise n'ahandi twaje gutera amabora bakadufata mwa. Ako nje nakanyinyirana twapanze turaje. Nandi nakamubwira watu. Wahawe ni Ahandi. Tora gatabo bari kuzirika kandi abari kugacuwagira kandi ntago bari kukazirika mu gitondo. Kandi by'amatungo areke by'amatungo. Amatungo niyo mu mafaranga menshi tu. Ukintu tukaje ko batukata tujye ko kandi. Turagurisha igicucu. Ibintu zacu na mayiyo mukabuta. Vuga ibintu twagara tukiba tujye ko kandi. Tungiye. Hari umugabo mwami turahani ko twaza guterura akaduka. Kandi dutura saga. Ureba kisamagwe. Ora. Ureba ko mugiye kwiba kagufungisha kutamuzi. Tura bwa mbere n'ibyakarakaye aba yasana. Wowe. Ushobora kuciba kakureka. Ariko nayo iyo sura yemeze nk'iyinzoka baga yakubonye neza. Ukuvuga hari akuntuza. Wamuga bucuza gara ukabana. Hano umugome. Nita y'inkoko. Yagufashe. Nasubiza saa 8. Yagufashe. Tabizi. Naje nigeze gutinyuka mugiye kumwiba. Ngira mu nzira ko kandi. Sasa bimeze ute? None se mu rugo nahangaha muri sitasiyo. None wandangira kwa Manuel, umugabo witwa Manuel ufite inda nini. Sana mazi pe. Ntaho uzi umugabo ufite inka 12. Sana uzi pe. Mana ya. Reba isaha zigeze naje mu gitondo bandangiye akazi kwa Manuel. Ariko ni ikibazo byanze. Sister wambabara ukamfasha uva muri telefone no kurumfashe ndakwinginze. Acira ngo hizana niba ushonje basi. Genda ugure imbata. Ese ubukoko mpayisha nese ni mubura ndarara basi se mu rugo ni hehe. Uvuga niko nanjye aho ndi ndacyumbitse. Turakoze muko kangende. Ureba handi cumbi. Nyine ibipangu byaha ubona byose bisa Manuel koko. Manuel ndamubona. Arabyaturutse. Nta tarakoze pe.
umukobwa aragufasha agasigara agutaranga. Mwana ishimwe barumuna banje abana bo mu mujyi mware barabona kuyari komera ratowe dona nawe uraje sinumugatira we nungiye kurya izo ni sex ugo none se ngiye nari igifu cyahwanye n'umugongo wari unari iyo nda nibyo bapfitse mu watebeje ikabuti kugufata habaye mutesha ariko sonjeza kugira ngo tumenye ngo murabo mu gikoma cya avoka burya nta na discipline umva nyine rata twese duhuje ibibazo niba mushonje ni mugenzi wacu jewe nturutse mu cyaro iriya rwaje kimaze ujya muhumba wamaze umva nyine singiye mfite n'igiceri ariko mu ndanyi ni ukuri mwihangane iryo jana hano ukunajya haza nose n'ikigori nayo nahasanye ubundi nyine rata we umeze nk'umeze neza uwambukanye iri jana si iri ni igihugu none se ntabwo ririmo igisheke uzi ko iwacu babyarurira n'igishoro ishaka se kw'inzara irya ku mariri umva nyine basi mba so ubundi kugenzwa aya tuza bro ndiyo urabona Eric yandangiye akazi none iki uri ushaka iki andangira akazi ambwira ngo kwa Manuel hari inka nge nahira njye ubundi sanzwe nahira niko kazi umushumba zambaye gutya harimo na senge sada none se ngende nkamwe wagira ngo mwirirwa muyankura urumogi none waza njye mbembwe ngura akantu nawe nkagura akantu kureba abasirimu nye bamwe kuturangisha ingorate mureke kubirakariramo mwana mwihangane newe zaje gusakuriza umuntu wayo umuntu yenda gupfa inzara tutarayizi kandaye reba ni imyenda gusa ni imyenda akaza muzane mwana wayiburetse nukureba gusa tukurangira nta kibazo shamwe bwana mu bintu by'umuntu nani we mukuru mwana igerageze ntawe umenya aho ubwira ahuriye n'umuntu awe abapfuye bariho yasize nakimaze iyo bakimara genda bakurangira mwese mwana wababariye mwabu we nta twazahurira ubu ntuzakura ntiwazanategeka mushiki wawe okay ajya nguru gushaka ngewe urabona akazi kanjye nkora ni igishoro Eric yarambwiye ngo kwa Manuel umushumba wari uriyo baramwirukanye haciye mu icyumweru ngewe ndababwira ngo nzazana banje gukora ndebe uko nagura utu twenda mbese waza kumukire usa nabi nyine mwebwe ni kwa Manuel nshaka ugushaka igishoro ni igishoro kwa ngewe ndahira n'imifuka 3 ku munsi nayahe uretse yambwire wowe wari wanze no kumbwira ndatanyibwirira wowe iryo nyuma je wayubatse nako ushaka igishoro igishoro kaza mu rugo rw'umukire wambaye izo nkweto naka gashati keza ako kazi ibintu bizari twagutiza kandi mwarubuce nese nibyo njyana kwahira jari ko ntari kwemera waza mu rugo rw'umukire wamusumbije kwambara kwambara si iyi shati yayibura amaze kwambara gute amaze kwikana nk'abandi batanu bari kuza bigenda gute bazi kuza bambaye akabaziza ko bambaye neza nese mwana basi mbabarira ubu ntije kwiba ntabwo nabura ndagutiza kuramo neza utayica ndagaruka mu yinsubiza niba gomba kwambara bitewe n'akazi ugiye kwaka ubona uko nibyo nakubona njya ngugiye saha ndi bubasange se saha agera ni amabere ku mukobwa ni ukuri komeza amabona twashinze ntuyanduze nyimesa ku cyumweru yakuramo n'ubundi uragenda wambaye ibintu bisa neza uramo akira mbyo shati arakampa ningenda nambaye ahonja ushaka kwambara nabi hejuru none se ko mu bigabangana ninde unjyanayo nje uhumura oya nta kibazo shira yashaka simbabura bose ubugiye kumukira mwana akazi ariwe na boss babatandukanyije niko biragenda ugomba kugenda wambaye nk'umushumba
uretse nyine mwebwe nimwe muzi Manuel nta n'ubwoge no bera telefone nta n'ubwoge no kufasha telefone jewe Manuel ndamuzi nayijanye mwana nayicokaje mwana igitsubire ndayifite ni wowe mukuru abari wo gucunga ndagucunga kuramo no ndagenda nabaye akazi ushaka wagwana uzondera iyo telefone zizo gutandusha zimbereza nyinshi yifate ni wowe mukuru uyu mukuru naba ari uyibika akazi ubwo wenda kukabona igisigaye niyo patana ese nkagenda nikabutura nabwira umukire ngo oya yanga bari bambaye ibintu bishaje oya nta munyakigali umuntu akadashaka ko n'ukubona uratugaruka uri gukoraho nabi ntuyanduze nibahereje nakubwiye ko ari wowe uri buyimpe telefone zana ibintu byanjye byose ndabibazuye nta kibazo ndabagurira n'umusororo naho ubundi hariya undi wahaza wambaye umuco ngo murabona mwese ko mutari mwambwiye kare ko ngiye usa neza bakaniye yarimo icyatsi urakabona ndikuvuga nibagire ntuza wicaye ngo tugende abanyakigari bambaraga neza sha abanyacyaro bari gukora urabona igipangu cy'umukara nyine aho ku ntuza hari ifoto ifoto hafi ifoto riba rimeze ntabwo azi igiti niho bashinga n'umwasi uragenda ukata uburyo urasa nkaho ndashinze umwasi ibumoso uburyo nugera hari utuzamuka gutya uragera ahantu hari inzu aracurika ko muri kuvuga byinshi oya uragenda guca umera ngaho uzamutse gatoya ngira umanuke uramanuka uri kumanukira niko biragenda cyangwa oya kajya uragenda arateka umuhanga n'inzu hasi mwagura muhanga buriya harandi kubona abantu urahita ugera gutya urabona igipangu kiriho amakara uri kuwumva yashobora kuba afite iyindi telefone afite iyindi telefone wumva uragiye igipangu kiriho amakara iyo ufite telefone barayikwa uragenda igipangu kiriho barayikwaka iyo ufite telefone aho niho kwa ni poshete kanyohereze ose dani bikuru ko ese wafata telefone na poshete zinamwe dani bikuru ko zagera ni fongoza n'umuntu oya burati oya mureke agenda we naho kurangiye ugenda ndazamuka harya ndazamuka nongere nka uragenda umanuke uragenda uragenda ukatubuye ubumoso uburyo ari igipangu uratugeraho nyine kiri ifoto y'intuzi ni ukuri murakoze cyane ni wowe uri bumpe ibintu byanjye nacyo kugomukora wihute ngenda nashonje ndabanza ndye ngaruka ntusanga umukuru usenga hadisi nta mukono nshaka hari munsi ukujya babone bwira mwana cyakoze akorada naba akoze akantu kora uzagera ngizo uzaje mwana usipana gari wacitse we gaswera mwana ndiko bigenda kuri kwihare kuri umufuka umufuka gaswera gaswera nakushiramo kuri kwihare bibi ya tension we akabibiri garimwe noti ya kibi ko kino gitanga ndakubwira ngo ibintu byose urabibira rabe kumuca gitangira kuvuga kukijana umukuru aba ari umukuru zana zampereza barakoze weho byose wabibonye ushaka zana ndebe nyine zandebe ibindi biruhu uri kureba iki uzambarira nyine naone akazi ndakabonye sha ya ntama ndayigura pe muraho kwa Manuel muraho yewe abantu se ase uwo ninde ushaka kudutona inzugi komera cyane umukobwa none papa wawe arimo papa kuva cyari mu nzira ye nyine urabona njyewe ndi umuhanga mu kwahira bandangiye akazi yari amaze iminsi ashaka umukozi barandangiye mani yanjye imbobo z'iki gihe ase urabona kuki imbobo mwigize ibiki reba ukuntu usa ukingira ntabwo ndi imbobo ry'akazi ngakora neza ndangije kwahira nanateka ni ukuri mumbwirire ngo yaje mubwire ngo ndamuru yaje mani yanjye uzi Kigali isuku nguku uzi ko bari bukuryane mu mbobo bakakujyane
ntabwo nsuku imyenda babaye bayimfashije. Yego sha uri n'ikimara none imyenda wayikwakiye he? Ntabwo bayinyatse nyine urabona Manuel papa wawe ntabwo akunda umuntu uza gusaba igishumba yambaye neza. Manuel 5 yarapfuye. Ubundi soherutse kunyima phone. Hari anyabuko. Ngese ndi igisambo mvuye Rwagitima navuye Rwagitima mu gitondo niro nshaka hano na iki kigorgira asundi wahamagara papa agahamagara Pandagari. Pandaga nawe Manuel muko imyenda ngo barayigize ute? Muko ese uri muzima? Nyine wewe mfasha umumpamagaye ubundi wowe uri. Je ntacyo nagufasha mubwiye ko amaze imyaka 5 apfuye ahubwo nta nubwo. None saha sihi wanyu so kwa Manuel. Hano si kwa Manuel. None sinahababasha kwiba umuntu. Nasabwo rindi kurangira hanga kari kwa Manuel. Na abana bo ku rupangu rwo hirya aho ngaho. Sha usana mayibo wo muri Kigali mama. Nagi yari yanjye niyo bandije kugira ngo banyemere nk'umushumba. None se nayikoza nambaye neza. Nose ubwo suri igicucu umuntu bakwambura imyenda gute nawe ukabyemera? Ni njye uyibahaye n'ibintu byanjye byose barabifite. Gwe nyine bakwibye nakundi. Usana si kwa Manuel. None ubwo nibahanzana ugasanga ari ahase urakora. Nagara ngaho. Goma aho ngaho ha beach. Impaba ni mpamvu uganye nawe. Ego ko mana asundi nkakiriya giteye giturutse he? Mana nyagasa abantu nibagira niso imbo imeze kuriya inkweto yambaye boda ego Yesu we abantu nibagira n'ubwoba ukiyemeza ukaza komanga muri iki gipangu uko nguko bro nundi munsi utazabyonge ese ngo bayibye kirage kobwa ni ikigegera bivuka bitarerwa n'ibyo kugaburirwa ibiryo gusa ahubwo se ko mbona bari hehe mana yanjye ibyo wa mukobwa yavuze nibyo mana yanjye mana yanjye oya mana we mbega mana yanjye oya ntibishoboka yo ubuse mana ndagowe mana we telefone amafaranga imyenda ngaho ndebera yewe muze mana yanjye ubuse yitwa nde yewe ni wa muhungu waruje gukora kwa Manuel mana we ntago bari kwitaba ariko nkwereke kanicare ngomba gushaka ubundi buryo yo niga nari bishakira guteze manda ni yayi ndi warunuwe gusa nyine ukumva uri hamwe nandeze umva nyine nkubwire jewe ubu ngubu hari umuntu nahaye misheni
yo kumigira kaga sister ukuntu kakandi twakundanaga cyagi Natibu kakandi nyine tu na kazi kaga sister karaga yo okay nari bindaje naho ndigiye kwasiga kavatire kanje nari mafite ndaje nkubwo nkubito wa mutipe njewe ndi gahunda nizicamo tu nkaba naziciyemo icyo ushaka cyose na miliyoni 10 nazisinya ngiye nkazijya imbere ariko diru zigacamo hari bibaba minota 2 gusa niba ndaguruka simbizi wowe cunga tu okay kapo Yoji. Awane muri ave niko nashitse. Gahunda uri murazizi ntazuzi. Nyine mbwira niba uri seriye. Mishe ningiye na planinze fresh bya bindi byandani. Urabizi? Ngiye na vance nayizanya rega. Niba muri bukabone nkagafata aho gusa ngiye bindi ndakora ntibizi. Ntagiye imisazi nayuriye sinabwiye ko nakakavuatire nagasize bro mu muhanda gutyo gusa nta n'umuntu nasigiye ariko nizere ko nta n'umuntu uri kukumva hari kanze gato mwereke kanze basha we jana nikizima kero na kimena umutwe ngire niko nabaye Magomba we Ulikuwa unafanya nini hapa niambie ulikuwa unafanya ntacyo wamfasha ngekawende Ati hano ni Kigali hano ni he Kigali ni biki uva mu gitondo sindarya ngo hango Nora babwira ngo Kigali si umve papa tworoherana ni ibibazo byanjye nifitiye uyu mutinda rero kanze nkwereka je abantu biburiye famille abasheri nabatanze miliyoni 10 na zinga ndi kubabura nawe tuzagomeka muri Kigali uri kubazi cyaha usenge n'indanje ntago bayifana none urugo uraruzi ndumenye dukure mwiki ndukure mwiki ariko bundi peti abo Kigali bagutagenza bayo hano umvunye wawe bagutagenze uri tayari wanditse ko ndavuze ngo ikarara hano urahazi je ni ibibazo byanjye nje kukubaza ibyo bibazo cyese ikibazo cyawe hano urahazi wese kugiye mbabarira nyine ngiye nkubwira ibibazo mfite hano urahazi wari tutancira inkweto bansigiye hano urahazi hanga hano urugo hano urahazi umva nyine nkubwire uzabana ibibazo bafite muri iyi minsi peti ninde ufite ibibazo njye wiriwe ntariye n'icyo ushaka zakuzire ndakuzi njyewe ndavuze ngo bare 1 2 3 yo sura wanjye basi ntiza n'igihumbi cy'inshitsi wawe wari nose uri mwarimu wowe uri 1 2 gatatu we mujini nagukorera cyane hano buri